Mushima si twe bireba? Kuki muduhatira kumushima kandi nta cyiza tumubona? Kuki muduhatira kumukorera mu mashyi kandi ari mu kuduhemukira? Muri n'abarwanyi kurusha Kongo. Ngo iki ruhindisha koroneri? Reka misi, muri n'abarwanyi kurusha Kongo. Bisobanure neza noneho. Muri n'abarwanyi b'Abakongomani kurusha Kongo. Bisobanure, umusobanurire yumve, yumvireho. Ibitekerezo byanyu, mu mikorere, mu kugenda mu ntambara, abatikirira hariya ni Abanyarwanda. Yeee, tekereza muri Kongo. Iyo uvuga Kagame mukisiga mwa muri hehe? Ziriya za rudurunana. Urubanza ruri hagati y'Abanyarwanda, njye ntabwo nabica urubanza kuri wowe, ariko kandi buriya Abanyarwanda hari ikintu bazakubaza, urumva neza? Abanyarwanda hari ikintu bazakubaza. Bazamubaza byinshi cyangwa bazamubaza iki? Kane na gatanu. Kane na gatanu. Wavuze ngo twe, igituma utavuze ngo jewe, twe rero ugashyiramo na ba Nahimana. Ese ntaho washingiye, inshuti yanjye? Ubundi se ko nta n'ibyago barimo? Aya, ese ntaho washingiye, inshuti yanjye? Ubundi se ko nta n'ibyago barimo? Nushaka nanjye uvuge ko nariyo, nta kibazo gihari rwose. Ubu ndumva iyo ushaka kuganisha nta kibazo biri buntere. Ubundi se we ko wahagurutse imurenge ugasanga abasirikare b'Abagande bari abasirikare ba Uganda, mukaza muteye u Rwanda, byabujije kuza mugafata igihugu? Abo bandi bo rwose baramutse babonye Tshisekedi akabafasha, bakaza bagakuraho Inkotanyi, uhomba iki kuri Umukongomani? Nagira ngo ubu nyine niho nshaka kugira ngo nkwereke, va mu by'u Rwanda, jya kuvuga mu bya Kongo. Twe nubwo twe, nongere mbisubiremo, twebwe nubwo turwana, turarwana n'igihugu cyacu, ntabwo turwana na Kongo. Ariko wowe urimo urarwana n'u Rwanda. Kuki urwana n'u Rwanda? Urarwana n'u Rwanda urubundararaho. Wagiye kubundarara muri Kongo, ukarwana n'iyo muri Kongo. Hari intambara y'umuhenererezo. Abo ngabo nyine uvuga ko nanjye undasiremo, urumva hari ikibazo gihari? Genda uturasireyo, hanyuma numara kuturasirayo wigambe yuko watsinze, we na Kagame mugende muhafate, muhigarurire, muhomeke ku Rwanda, cyangwa se bagufatire bakugire perezida w'ako gace. Urumva, nshuti yanjye? Ariko njye ntabwo wanyoshya cyangwa ngo ugire undi woshya cyangwa ugire uwo usaba muri bantu bari bavugira ku mbuga nkoranyambaga ngo nibagiye kuvuga kuri Tshisekedi nk'uko wewe wirirwa uvuga kuri Kagame. Reka, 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 reka. Ruhindisha, urumva? Wowe waretse igihugu cyawe uza mu cy'abandi, ngiki ikibazo ufite. Ruhindisha. Ibyo turwana nabyo byose, turarwana tugana iwacu, dushaka amahoro iwacu. Wowe ushaka amahoro iwanyu wirwa mu Rwanda ariho uryamye. Afata ijambo. Mwese mwanyuze mu Bugande. Top star. Mwanyuze mu Bugande, mukaza mugaterwa n'muvuye muri Kongo. Sinyara Ruhindisha nawe avuge. Kujya mu Rwanda kujya kuzambaguza akarere kacu k'u Rwanda. Barakayogoje. Yagize Imana kuko atari ukubeshya, ndeba rwose yakinjira muri Kongo. Urumva, na bagenzi be raporo ikinjira muri Kongo, sasa yakinjira mu Burundi. Ngize Imana byaba ko mwese mwanyuze mu Bugande. Mwe mwanyuze mu Bugande, mukaza mugaterwa n'muvuye muri Kongo. Mwambwebwe ko abahungu babiri n'abajipo mu Rwanda n'abandi Kagame. Abaruhindisha. Uyu uri kumbuto, uyu nguyu, abahungu babiri n'abajipo mu Rwanda n'abandi Kagame. Umukobwa we ari hano muri Amerika. W'umupolisi. Nawe ari mu Bwongereza. Yego. Niba amagambo King Mashira avuga ati nyamara mwitonde bagabanya imirimo aba bantu, yarabeshye. Uvuka he? Uvuga ko ari i Butare. I Butare bakubaje, abajya Butare bakubaje ati tubwira agace kanyu, urakabura. Yaribuze. None uyu munsi duhindisha ikikuriza niki kuri Umunyarwanda wahawe na Kagame yaragukamiye, wambiwe nawe ubuti rwose, nanjye ndwara abana banjye nayere nawe mu Bwongereza, nuko rero. Ariko yavuze ko yari umucanshuro. Mwakoze ntabwo twari tuhari. Yarwaniriraga Inkotanyi, ari umucanshuro. Iki, niba Kongo yabonye perezida wabo, niba kuri Umukongomani bwite waje muri Kongo, Kagame yarabakamiye. Ruhindisha. Kagame yarabakamiye. Mubwire. Sindwana n'u Rwanda, ndarwana n'abanzi b'u Rwanda. Abahe? Abanzi b'u Rwanda se bande waba uzi? Ah? Bande? Abanzi ese, aba banzi b'u Rwanda, niba kujya kubarwana nabo utari Umunyarwanda kandi? Ruhindi. Bose bakingunga mwavugaga mu kanya. Uraseka. Tutavuga nabo, eh? Uraseka. Abanzi b'u Rwanda, kuki mu Rwanda nabo kandi mutari Abanyarwanda? Ikimbabaje gusa ni ukurwa n'abantu utazi. Ntabazi neza, ntabasobanukiwe. Kaze guhera umunsi mukuru, hari umuntu uwunyerera mu kanya, yanyerera nkuguhereza bakunda. Noheli. Ruhindisha. 2023. Abanzi b'u Rwanda murwana nabo na ko mutari Abanyarwanda, kuki murwana n'abanzi b'u Rwanda? Mwaretse u Rwanda rukaza kurwana n'abanzi babo. Mubwire. Abanzi b'u Rwanda, urumva? Yego. Sindwana n'u Rwanda, ndarwana n'abanzi b'u Rwanda. Nk'abahe, urugero? Sindwana n'u Rwanda, ndarwana n'abanzi b'u Rwanda. Tanga ingero. Subire mbisubiremo: sindwana n'u Rwanda, ndarwana n'abanzi b'u Rwanda. Ubisubiyemo koko ye, Koroneri Ruhindisha? Reka, ndumva we wariyemeje kuba nka Maheru. Reka bagusubize. Maheru n'uwataye iby'iwabo agafata iby'abandi. Ese wowe ubundi u Rwanda, kutari Umunyarwanda, urwanya abanzi b'u Rwanda kugira ngo bikumarire iki? Si umwanzi w'u Rwanda wabonye ari inde, ku mwanzi w'u Rwanda ari wowe n'abandi bandi b'ibicucu nkawe? Ni mwe banzi b'u Rwanda, ni mwebwe muteza ibibazo mu Rwanda, sibyo? Abanzi b'u Rwanda bandi ni abahese, eh? Ah, warasaze, warasaze wowe. Amerika kigasiga umuryango kiwugurishije mu Rwanda, ubu bari mu nkambi za Kiziba, niho barimo gukubitwa inkoni bakorera Abatutsi. Ntabwo ngo muri Abatutsi, Abatutsi mufite amoko atandukanye, murabeshya. Barabafashe babashyira muri pikinyeri, mugomba kujya. Patrick, wowe rega ibyo by'ubuhindamo nyine nk'ibya Ruhindisha nta kintu byakumarira wowe, uzavuga mpaka uvuyemo umwuka. Abo ngabo uri mu kurwanya, ntabwo uzi icyo urwanya, urirwanya, urarwana n'imyuka utazi uko imeze. Byagendeye Hitireri se, mushiki wacu cyangwa sister Hitireri, ukuntu byagendeye Hitireri se, mushiki wacu cyangwa sister? Babwire. Hitireri. Yego. Ubu Uburusiya bwaramufashaga. Uwimana yumve. Hanyuma abonye afite avantage, arangije arangije ajya atera Uburusiya. Kurangira kwa Hitireri rero Arangira ati? N'izo nkotanyi niko zizarangira. Ubwo Hitireri yabonye abantu bamufashaga, arangije arabatera. Amaze kubatera, nibwo Uburusiya bwamuhindukiranye, buramukubita, buhita bumurangiza. Kandi bari inshuti bashuditse. Tegereza gatoya, uzabona akabo. Ninde uzi? Yego, Ruhindisha. Ndagira ngo yabaye nyina ni mukuru w'Interahamwe. Ndagira ngo umujinya afite umurandura nzuzi kuri abo Batutsi uhaye uvuga, bagenda baje kwica bose baribwe, ni ukubarundanyaga hamwe n'abari mu mahanga, bagende mubone ukuntu mubica neza. Koroneri Ruhindisha ngo? Atari izo nterahamwe nyine zatumye baja muri batakivuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi hasi, iyo ubona nabone ivuga yuko batakivuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi, ubona isigaye ivuga ngo jenoside yakoreye Abanyarwanda. Ibyo byo gukorera Abatutsi rero ntabwo ntibyemera, niyo mpamvu batumvikana. Amateka yacu twasanzeho kuva kera kose. Ameze ate? Kakaza iriya yarangiye, hari ubwoko bw'Abatutsi, ubwoko bw'Abahutu n'ubw'Abatwa. None rero tujye mu murenge, sorry, muri Kongo iwanyu, mu mateka ya Kongo haba ubwoko bw'Abanyamurenge bwaba bumaze imyaka ingahe mu gihugu cya Murenge, sorry, cyangwa se mu gihugu cya Kongo? Ku gataka kaho. Umunyamurenge, nimba na nyina ari Umunyamurenge, ubu niwe baza bita Umunyamurenge original. Ni igihe hariho nyoko w'Umunyamurenge ariwe mama wawe, ni igihe iso ari Umunyamurenge ariwe papa wawe. Ariko twebwe iyo usanze harimo abantu babiri bivanze, abafite 50-50. Aba atari Umunyamurenge wanyu. Cyangwa uruhande rumwe yoja kwa basi urakoze. Eh? Bakunda burya hari akantu avuze kagiye nakumvise, hari akantu burya rero bakunda ngo yavuze mu kanya. Bakunda burya hari akantu avuze kagiye nakumvise bucece, nakumvishije bucece. Wavuze ngo mwebwe muri Abanyamurenge, kandi kwitwa bo ni uko papa wanyu aba ari Umunyamurenge, mama wanyu nawe akaba ari Umunyamurenge. Yego, niko bimeze. Mu gitondo none mbega ko muri bo Katumbi wanyu mwamushyigikiye ayitwa nde? Ise ninde? Nyina ninde? Umugore we avuka?